Ushaka kumenya ubu ngubu turi kubona n'abantu ivuga ngo Imana yamubwiye ngo na nimero za telefone zawe nizi. Abadayimoni barabishoboye, nicyo bashoboye, ibyo ngibyo barabizi. Cyane, ibyo birakorwa. Abadayimoni Cyane. bo bikora ibyo ngibyo. Ah? Niyo mpamvu hari confusion, udashobora kumenya gutandukanya kuvuga kw'Imana no kuvuga kwa Satani, ngo umenye no kuvuga ku muntu, kuko Imana iravuga, Satani iravuga, nawe ubwawe uravuga, kuko wowe uravuga ureba ku byo wumvise cyangwa uko witegereje. Erega Bibiliya iravuga ngo turi utumana duto. Nakwitegereza nkamenya ko ufite stress, nawe nakureba nkabona ko ufite ubukene, nabimenya, cyangwa nkabona ko ufite health. Eh? None se iyo ubibona, wari wabona utambaye inkweto bamuhanura ngo azabona imodoka? Wapi. Eh? Oya. Nk'uko wambaye ubwo ngo ni uko jingisi barakubwira ati imodoka yawe Imana irambwira ngo iyindi iraje, ngo ugiye kubaka indi nzu. Baravuga, ntabwo bahanura. Ni imagination. Yego, bakurikije uko Uko bakureba. bimeze. Aba bandi bari inyuma kure bakazabaza ngo niki cyabaye, niki cyabaye? Abari imbere hafi ye nibo bavuze ngo ni wa muhanuzi. Ah. Yego di. Ah, birashyika, mumbabarire. Aravuga ngo ni wa muhanuzi, Yesu w'i Nazareti. Si we wabivuga, abamubonaga. Ni même chose n'inyigisho zo gutanga z'icyacumi. Ah? Ntabwo dutanga icyacumi ngo duhabwe umugisha, no. Oya. None se icyacumi kiba cyavuye he? Kiba cyavuye he? Kiba Mu cyavuye mugisha. mu mugisha Imana yaduhaye. None se urongera kugura ibyo wahawe? Ah? Ehe. Sinzi uko abantu Nose ko ariko babaye. batwigisha, pastor. Eh, sinzi uko abantu baba, yego nabikubwiye, ariko ni ukudasobanukirwa ijambo ry'Imana. Gutanga icyacumi, ubu ukiri umwana mu gakiza, uvuga ngo ni 1000 nicyo nungutse, ngo ndatanga 100, ubwo bakiri ubwana. Umuntu wakuze mu gakiza ntatanga 10, ashobora gutanga na 50, ashobora gutanga menshi kuruta yasigaranye, amaze gusobanukirwa neza ko Imana ari we iyamuha. None se wakwima Imana ibyo yaguhaye? None se dogita, impamvu icya cumi ngitindaho ni uko ari kimwe mu bintu bijya bitera impaka cyane, niba icya cumi uvuga ko ari igipimo. Abigishwa bari bafite ibintu bine byari urufatiro rw'itorero rya mbere, ku buryo n'uyu munsi twicaye hano, ibyo bintu niba utabibona mu itorero ryanyu, uzamenye ko ryavuye ku rufatiro. Biba byoroshye cyane. Uyu munsi bano bariya bayundu baravuga ngo amategeko yavuyeho. No, amategeko ntiyavuyeho, nta kintegeka, ariko arahari. Ye, sinkiri umuja w'amategeko. Ntukigengwa nayo. Sinkigengwa nayo. Ariko arahari kandi azaguhana. Yego, kuko kubaho kwayo kurampwitura, kuko nk'uyu munsi ntabwo ndeka gusambana kuko ari itegeko, mbirekeshwa n'ubuntu bw'Imana buri muri njye. Yego disi.